Sonata makuru yawe. Amakuru ni meza. Urakomeye. Ndakomeye. Muri rusange ni Donata ni umukobwa usanzwe akora iki mu buzima busanzwe? Mu buzima busanzwe ndi umucuruzi. Umucuruzi. Urikorera? Cyangwa akorera? Oya, ndikorera. Urikorera. Umazemo igihe kingana gute? Imyaka ibiri yenda gushira. Imyaka ibiri. Yego. Business uzikora ni mu mujyi wa Kigali cyangwa hanze y'umujyi wa Kigali? Hano mu mujyi wa Kigali. Mu mujyi wa Kigali. Okay. Dona, aka kanya ntago ukiri kumwe wenda n'umukunzi wawe, n'uzaba umukunzi wawe. Dusubiye inyuma gatoya wenda mbere yuko tuza kujya mu gusepara n'iki kuko bibaho. Dona, ubundi Sefu mwamenyanye gute muri rusange? Abantu bakeneye kumenya Dona na Sefu bamenyanye gute ryari? Sefu twamenyanye 2014. 2014. Yego. Bigenze gute tubwire? Yari umukinnyi nisonga nanjye niga apelgunga ariko we yigaga pase ariko apelgunga yigaga abakinnyi benshi babana nawe hama aza kugeza ku ishuri kubareba bamwe twigana ku buryo twaba yadusangana nuko twamenyanye. Ibi na 2014 ubwo no kuvuga ngo butuye muri 2020 ubwo mwari mumaranye imyaka 6 I think. Yego, imyaka 6. Icyo gihe 2014 ninde wateye intambwe yo kubwira undi ko yamubengutse? Ninde wifuje gutera intambwe ya mbere? Twese byageze igihe tubona ko biturimo ariko tutabibwirana. Ama bagenzi bacu bakajya babiduserereza kandi twe tutabizi. Ni kwa kundi ubwira umuntu se ubundi twabaye kupa. Nuko byagenze. Ni nde iryo jambo warivuze? Ni njyewe. Ni we warivuze. Kubera ko Sefu aracecetse. Aracecetse cyane. Nabimubwiye blague. Ndamubwira n'ubundi birwa baduserereza. Ubundi se ubundi twe tubikoze byagenda gute? Ariko we haciye iminsi mike niwe nyene narabivuze birarangira mu magambo tuvugana. Haciye iminsi niwe waje arambwira ese wari serious? Bitangira gutya. Ibimenyetso byagaragaga byari bihe? Mwara iyo yazaga gusura bagenzi be ku ishuri mwarabonanaga cyane, mwamaranaga umwanya uhagije wo kuganira wenda muri babiri? Nibyo bimenyetso byatumye babakeka? Simbizi, banza ari uko wenda baratahaga hamwe bakagira ibyo baganira, gusa byaje kurangira baza ku ishuri umwaka akanshaho Sefu yavuze tugusuhuze. Aho twajya gutaha nanjye nkababwira wa mutipe nanjye umusuhuze. Ubanza barabigenda barabiganiraga akabibabwira cyangwa se bakabimuserereza ariko adashaka kubivuga akajya bakunda kubinserereza ku ishuri. Icyo gihe yateye intambwe aza kukubaza niba ijambo wavuze ryari serious. We yaje kubikubwira ameze gute? Noneho yari ales nta suni yari afite, wabonaga ari umuhungu none ushobora kuba yajya mu rukundo? Icyo gihe yabikubaza ari kuri telefone? Ntabwo nzi. Ni kuri telefone nibwo yamimbajije, hama kuri message twaravuganye, tumaze kuvugana neza message ambaza ndambwira none se nari serious nyine. Gusa umuntu wiyishe ma. Ukibimubwira ngo wari serious wowe, Sefu ni cyasa gusubiza icyo gihe? Yambwiye ko atamenyereye ibintu by'urukundo. Ko ari umuntu utuza adakunda ibintu byinshi, ko nzamutwara uko ameze. Ndamubwira nti nanjye nta kibazo. Guwe yari afite impungenge z'uko uko ateye bishobora kuzakubangamira, wenda bishobora kumbangamira, birangira mbyakiriye gutyo nyine. Ubwo niba mbyumva neza, kuva icyo gihe umwanya mwahanaga wariyongera, birumvikana? Yego. Wamusangaga hariya babaga kuri Ferwafa, byagendaga gute? Oya, yakundaga kuza kudusura muhira mu rugo. Yego. Mu rugo niye kugitega? Mu rugo kugitega. Akaza yaraje ari deklara abwira mere ko cyane we wamu presence mu rugo. Ni njye wamu presence mu rugo. Nyuma y'igihe kingana gute mukundana icyo gihe?
ntabwo nibuka nyuma y'igihe kinshi, gusa bari batangiye kubona umuntu mu rugo mushyashya. Abankurikira cyangwa abankurikira agatangira kubwira mama hari umuntu uza ahangaha kenshi, mama ageze aramubona, mama ageze arambaza, ngeze aho ndamwemerera ko yego turakundana, ati rero n'ubu utaha azaze mpari tuganire. Oya, mama azaze mpari ku cyumweru ubundi nanjye mumenye. Noneho aza mu rugo bisanzwe baramenyana nawe, atangira kujya azanye nk'ahantu yisanga abantu bose bamuzi. Ibyo mugitangira gukundana icyo gihe mbo ntabwo muri bakuru cyane, yaba Sefu si mukuru, Donata nawe si mukuru, akunekeza ko icyo gihe wenda mwari abana iby'inkundo ntimwari mubizi cyane, uretse kumva ni copinage turakundana. Dona bajya gutekereza ko urwo rukundo rwavamo iki mwebwe, niyo mwajyaga mubiganiraho? Ntabwo twajyaga tubiganiraho ngo tuzakora iki tuzakora iki, ariko iminsi ko yashiraga twabibonaga ko dukundana tubirimo, ku buryo aho byaganye ntabwo byadutangaje. Mere ukibimubwira akakubwira ko akeneye ko wenda azaza bakaganira, Mere we yarabyakiriye? Mere wawe yakira icyo kintu gute, kumva umukobwa Donata ukiri mutoya wiga segonderi ufite kopeye, byakire gute? Mere nyine yabonaga yumvaga ari ibintu biri aho, yumvaga ambwira se none se ameze ate, ni umukino abasitari? Ntago yabanje kubyumva, kubera guproteja umwana wiwe kuza kundana n'abasitari, wenda ugasanga bibaye bibi, gusa mama ni umuntu ugira confiance ku muntu uwo ari we wese, yizera yuko iby'abandi bamubonaho si ibyo amubonaho, we yabyakiriye yuko turakundana n'ibyo, ku buryo hari n'igihe wenda yabonaga ntameze neza agahita ambwira none se bimeze bite mwashwanye cyangwa yamara iminsi atamubona, ariko nta byinshi yigeraga abimbazaho. Sefu ko iminsi ishira wabonaga ari umusore ugenda bijyamo, kuko nk'uko wabitubwiye jya kubwiye ko akunda ubuzima buri prive cyangwa se ubuzima budakunda gusohoka hanze, uko iminsi ishira Sefu yarahindukaga, byagenze gute? Sefu ni umuntu abantu bose bamwegereye ushobora kumugiraho influence, nimba ariko agendana n'abantu baceceka araceceka, agendana n'abantu bavuga aravuga, uko byatangiye uko atabishakaga uko atashaka kubwira abantu turakundana byaje kurangira noneho umuntu wese yabimubwira nta kibazo. Ubwo uko iminsi yashiraga nyine agenda akura, agendaga n'imico n'imyitwarire wenda bigenda bihinduka, bita ibyo nta nisanzwe muziho ntangira kubimubonaho. Mwajyaga musohoka kuko yakundaga ubuzima buri prive, Sefu yajyaga atinyuka mugasohoka mukadi wenda muri wikendi mukajya kubyina mugasohoka, mbese mugasohokana? Bigitangira ntabwo yabikundaga. Byafashe igihe kingana gute? Bigitangira ntibikundaga, nawe ubwiwe yari ntabwo yabikundaga, keretse nyuma tumaze kubana mu nzu ubwo twatangiye kujya tujyana tugasohoka. Ntabwo harashize imyaka myinshi birumvikana, kuko niba ngibuka neza nta gihe kinini cyagishije mubana na Sefu mu nzu. Ni imyaka ingahe yari ishize mubana mu nzu? Harashize imyaka itatu. Ntabwo ari myinshi cyane. Ntabwo ari myinshi. Dona, proje y'umwana yo yaje kuza gute, byaje kugenda gute? Aka kanya mufite mwari babiri, aka kanya muri batatu, byaje kugenda gute? Umwana ni umugisha mu rukundo rwacu, twarabiteganyaga n'ubundi ko tuzageza igihe tukaba batatu. Twabanye 2016, hama umwana yavutse 2017. Yari poroje mwaganiriyeho nko kuvuga ngo mwarabiteganyaga, mwabanye 2016, mwateganyaga ko 2017 muzaba mufite umwana? Abantu babana umugore n'umugabo kandi bateganya ko bazavamo famiye, byanga bikunda mwabiteganya ko bizaba
byaba bitinze cyangwa bikaba byihuse ariko babigomba kuzaba. Ubwo niba mbyumva neza umwana afite imyaka 2 n'igice. Yego. Afite imyaka 2 n'igice. Dona Sef ni umukinnyi ukunda iki mu uretse wenda kuba yasohokana nawe kuba yaba afite aba friends ako ni umusore ukunda iki muri we nyine ni umusore ukunda iki akunda gusohoka akunda gutuza akaba ari mu rugo mu gihe mwamaranye n'umusore wabonye iki Sef akunda kuryama akunda kuruhuka igihe cyose umunsi we yawukoresheje araruhuka amakunda no gusohoka nyine akunda no gusohoka n'inshuti ariko mbere na mbere imyitozo yarangiye no kuruhuka gusohoka arabikora ariko kuruhuka nicyo kintu cya mbere nzi akunda nuko ngo iyo nta kazi ndavuga nyuma y'imyitozo cyangwa se nka gucya hari break y'iki cyorezo sefu ni umuntu w'umwanya munini kuruhuka akaryama yego araruhuka cyane aruho asohoka mu bihe muyize periode muri weekend yashobora gusohoka kwa gatatu mu minsi y'imibyizi bigenda gutyo yasohotse ni weekend asohoka muri weekend asohoka muri weekend wigeze uza gufana Sefu kuva mu isonga gikina mu isonga kumva uri proud ukaza kuri stade kumva washyigikira umushuti wawe cyangwa se umukopi wawe ukaza kuri stade nyine tunata ngiyewe nkajya kuri stade ngiye kureba Sefu yego Cyabaga bimeze gute byatangiye ntazi byari byo nabona barakina nkamenya ko bagomba kuba batsinze ariko nkamenya yuko nta n'umuntu wigeze amugwisha nta muntu wamuvunnye hama iyo nabaga ndi kuri stade naje kureba match nabone wenyine nabaga ndi kureba uko twari umupira ikindi nkakunda kureba abafana ko nonaga ari ibintu bitangaje kubona abantu bari gufana naba ntagiye kureba umupira nkameka ngashobora ko umupira ukirangira tuvugana namenya ko ari muzima igihe bagwishije Sefu dona turi kuri stade byagendaga gute muri wo feelings zawe umutima warandyaga nkibaza niba ari buze kweguka nabona aregutse nyuma ariko ako kanya umuntu nahitaga nibaza ikintu kigiye kumubaho hari igihe bigeze kumugwisha ukumva ubayitushe cyane paraporo y'ibindi bihe ukumva nyine mu mutima harakuriye yego ryari Rayon Sports yari irimo ikina mbaye sinibuka ku magaje yaraguye kubita umutwe hasi bamushyira muri ambulance ndi kuyirebera kuri TV ariko nabuze n'ubuhaguruka aho ndi nabo twicaranye bari barangaye bari kuvuga mbura n'ubabwira uko ari Sefu bavunye uko bamutwaye ni action ebyiri iyindi bamubigeze bamukubita umugeri imba ari mu maso icyo gihe nari ndi kuri match Rayon Sports na APR ari ewa ara ko kundubona ko umuntu ababaye cyane igihe baharugiro Elve Carton Rouge yego icyo gihe yamukubise umugeri ndavuga mbona umuntu uwo bahaye karita amaze gusohoka mbona undi aregutse ni atse ebyiri nizo zikunda kungarukamo cyane wabimanaje inzuti icyo gihe ubwo ndavuga ku bya Sefu na Grade kuri match ya penalty narabanje ngira ubwoba akiri hasi mbona baraje kumufasha mbona bashije akanya mbona aregutse asubiye mu kibuga nahise nseka ako kanya ndavuga nari nzi yuko umuntu apfuye pe ni ukuvuga ngo ndakira yuko hari igihe ataha akaza kuvuga ko yamvune koko irimo hari n'igihe ataho ukamubaza ese ko nabonye cyagiye bakuvunye gutya na gutya nta kibazo kakubwira nta kibazo ariko ni ibintu bibaho byose nyine mu kibuga kuri Herve ntago nigeze mvuga ngo uriya muntu avunye umugabo wanjye cyangwa ikiba ya ni ibintu bibaho mu kibuga dona hari igihe kigeze kugera kumva watandukana na Sefu ukumva wayidesi kumva bivamo yego
Haraba iki cyagenze gute? Ngushwana bisanzwe nkuko nundi twatandukanye kubera iyo mpamvu. Byari byamuturutseho cyangwa we wumvaga ubaye urananiwe. Urumva wabivamo ibyo bintu. Ntabwo ryari ikosa ryabaga kenshi. Andi ibintu biba kenshi mugera mukabimenyera ariko ari ikintu gishobora kuza kimwe ukananirwa kucyakira wowe. Uwo munsi kiba icyo nicyo nyine iryo kosa ryatumye tutandukana, sibyo? Ntabwo nigeze mbyihanganira n'ubundi. Kubyakira byaranze. Ni iki nuko habayeho kumva ko afite undi mukunzi kandi yaragufite muri kumwe, nicyo kintu cyanatumye mutandukana? Oya, ntabwo hari ibyo tutumvikanyeho nk'abantu babandaga. Hari ibyo ubuzi ko wabwira umuntu duhindura iki bigashoboka, hari n'ibyo ubona ko mutari buhindure, ukabona kugira ngo utumwanya muri icyo kintu mwatandukana. Wafashe ya mbere uravuga ngo no, byarangiye nyine nta kibazo ujya kuba mu buzima bwawe, nanjye mbe mu bwanjye. Ntabwo ari uko byagenze. Byagenze gute? Nakubwiye abantu babana hari ibintu bamwe uziko byahinduka, hari n'ibindi mubona ko bitahinduka. Iyo mukiri mu rwego rwo kuba mwabona ko ibintu bitahinduka, bivuze ngo muba mushobora kuba mwakicara mukareba niba bidahinduka koko. Ni uko twembi twafashe umwanzuro wo gutandukana turi kumwe. Muricara muraganira mwavuga muti no tusepare. Umuntu acyumva mwaratandukanye na Sefu, mwarasepaye kubera ibyo mutumvikanyeho, ahita atekereza ku mwana, umwana araza kubaho gute? Inshingano zirakorwa? Ndavuga Sefu aramenya inshingano z'umwana zose, bimeze gute mbese? Yego, kuba twaratandukanye nta kintu na kimwe byigeze bihinduraho kuko umwana wacu yabagaho. Uretse kuba atabyuka mu gitondo ngo amubone nk'uko yamubonaga cyangwa amubona ajya mu kazi, ariko ubundi mu mibereho nta kigeze gihinduka. Inshingano n'ubundi papa aracyazifite. Aracyazifite inshingano, nta kibazo umwana afite. Oya, ntacyo. Aka kanya Donata ari kumwe n'umwana we. Umwana we ntabwo bijya bimwafekta, nibyo aracyari mutoya, ariko si ntabwo byari byatangiye kumwafekta. Nta gihe kinini gishize mutandukanye na Sefu. Muri icyo gihe gito gishize bimeze gute ku mwana? Umwana kuko urabona n'ubundi Sefu yagiraga amarokari akaba yagenda akamara iminsi itatu adahari, akaba yamara n'icyumweru mu ikipe nasiyonari. N'ubundi umwana yaramubonaga, ubundi akabona ntahari, ubundi akamubona. N'ubu rero amekinga shuwa ko amusura kenshi, n'ubundi ntabwo umwana aramenya, ntabwo abizi yuko adataha mu rugo cyangwa ahataha, aracyari mutoya. Mary wawe acyumva mwatandukanye na Sefu, ni iki yakubwiye? Yari interivenye, hari ikintu yakubwiye, yaraguhumurije, byagenze gute Mary wawe? Mwanjye yambajije, yarampamagaye arambaza umeze ute, ndamubwira ameze neza. Umeze neza? Yego, umeze neza, sawa, arakupa. Azi ko nkomeye kumurusha. Nta bintu byinshi yigeze amfatiramo imyanzuro cyane, arareka nkayifatira kuko we aroroshye cyane kuri njyewe. Rero yumva yuko nimba ameze neza we areke guhangayika. Nta kindi, nta kumumuriza, naki yaratuje abonye ko ntuje. Tunatubwire gato, ntabwo bisanzwe ko umuntu ajera amarangamutima y'iyo hari ikintu kibaye ku mukunzi. Donata cyumva ivi ryatewe, Donatubwize ukuri muri wowe ni iki cyakujemo, ni situasiyo wakiriye gute? Utubwize ukuri. Twari tumaze n'ubundi igihe twaratandukanye nawe, si cyari kinini cyane ariko cyari kirimo. Nari naramuretse pe, yaragiye kakundi, yagiye mu buzima bwiwe, nawe uba mu bwawe.
urete kuvugana kuby'umwana icyo gihe nta kindi twavuganaga numva ivi ryatewe kuko nari mbizi ko amufite nk'umukunzi we nta kintu kigeze kintungura nta kintu kigeze kintungura ngo byabaye cyangwa ntibyabaye oya naravuze buriya yafashe umwanzuro yabikoze cyane yuko bari barakundanaga ntabwo ari ibintu nari gutinda barakundanaga muri kumwe oya ntabwo sefu twatandukanye umunsi ajya gutera iwe oya haraciyeho igihe twaratandukanye n'ubundi tutakibana nabimenye ko bakundana n'ubundi twaratandukanye hashize igihe kingana n'ubundi mwaratandukanye ubwo haciyemo igihe gereranya haciyemo igihe cyari gihagije ko yaba akundanye n'undi bakaba bamenyanye Belize mwari musanzwe muziranye uriya mukobwa oya ntabwo twari tuziranye wowe wari umuzi ariko oya ntabwo nari muzi we yarakuzi ntabwo wigeze akuvugisha na rimwe mu buzima bwe nta na rimwe nta n'abashuti be uzi ntawe nta makuru mbere y'uko sefu mutandukana ndavuga mu nzu nta makuru ya Belize wigeze umenya kuri sefu oya njye namumenye mubonye kuri sitati ya sefu n'umukunzi wiwe bakundana ntangira no kubyumva hanze bakubera gupostinga n'abavuga umukunzi ntabwo nigeze mumenya tukibana namumenye twaratandukanye n'ubundi dona ikibazo cy'amatsiko aka kanya sefu aramutse agarukiye donata akavuga ngo iby'ivi sindakwa sindasezerana mu mategeko njyewe ndifuza kubana nawe kuko ufitiye umwana twabyaranye akagusaba n'imbabazi donata yiteguye kwakira icyo kintu oya kubera iki kuko umuntu arakosa akaba yasaba imbabazi ntabwo icyo cyemezo nacyakira kubera iki kubera yuko impamvu yatumye dutandukana yaba yayiretse icyo gihe akaza akihana agasaba imbabazi ntago mbwira ngo yaba yayiretse icyo gihe kubera ko dutandukana nakubwiye ko twanganiriye yego mu kugaruka kwiwe rero bumaze gusaba imbabazi n'iki ngo dusubirane n'ubundi yaza akambwira tuganire ntabwo bishoboka ntabwo icyo cyemezo cyo nacyakira ntabwo wacyakira ni ukuvuga ngo ubu nta kindi kintu cyaba sefu mu gihe atarasezerana mu mategeko na Belize nta kindi kintu cyaba cyatuma donata asubirana na sefu ntacyo sinzi ngo ntacyo sindi n'iby'imana iteganya twenda tugendera ku byacu dutekerereza ariko wowe wumva ntacyo njye numva ntacyo numva nta kindi kintu cyatuma avuga ngo ndagarutse ku muntu wateye ivi agatangaza n'ukwezi azakorera n'ubukwe ntabwo numva ko umuntu aka kanya yaba aretse umukunzi akagaruka ngo dusubirane again numva bitaba